maze kuryama numva n'amabombe, numva noneho bitangiye kuba hafi, ndavuga ibi ni ibiki. Nico gihe nabyutse nsanga muri umwanjye wo hagati niwe babanje kurasa, bamurashe mu mutwe. Hanyuma bamaze kumurasa mu mutwe, ndebye hakurya nsanga wa undi muri umwanjye wa kabiri yagiye, nta uhari, yabyutse ariruka, nta muntu yabwiye. Ngerageza gukurura wa undi, nsanga ahantu twari twaryamye hose ari amaraso. Ndasohoka ngiye kureba muri icyo cyumba, ariko nkiraho numva papa yari yirutse aragaruka, yibuka ko iyo yagiye yasize abana. Yari yagiye no ku bitaro, ageze basanga nta mwana we n'umuriyo. Aragaruka, yageze ku muryango niyo bamurasiye, apfuye ukanagira ku muryango bahita bamurasa. Numva asa n'umuntu uri gusamba, mama yari akiraho ari kuganira nawe amusaba imbabazi. Numvaga nkaho bari gusabana imbabazi. Hanyuma nsohotse sanga yarangije, mama nawe ari kurira, ari gusohoka. Agisohoka babatera grenade, yarahetse umwana ibagwamo hagati, umwana umutwe usa n'uturitse, bagwaho ngaho. Ndiruka njya muri ndi hema rikurikiraho, ngezeyo sanga abantu bashize. Ndatinze, nagumya umwanya muto kugira ngo ndebe uko abandi bica abantu. Nabonye ababyeyi batwikwa, nabonye aho abantu batemwa, abantu barishwe urupfu rw'agashinyaguro. Bavugaga indimi zose, Ikirundi, Ikinyarwanda, Igiswahili. Baririmbaga, bari bafite ingoma, bari kuririmba, baririmbaga indirimbo z'Imana. Hanyuma ndavuga ngo maze kubona byinshi, reka ngende nanjye niruke. Nibwo nirutse, agira ngo ni mu bantu birutse bavuye aho ngaho banyuma. Basa n'abambonye, banyiruka inyuma bari kundasa. Mana yanje ngwa mu cyobo, bagira ngo napfuye muri icyo cyobo. Muna baragiye, ngarutse n'icyobo twakundaga kumenaho amazi n'imyanda. Hari umwijima. Ndahaguruka sa n'uwiruka, nari nambaye agapira. Abateguye kino gikorwa baraza kubashimira, ariko reka mfate uyu mwanya shimire bano bantu bose baje kugira ngo dufatikanye twibuke inzirakarengane zishwe mu Gatumba zizira uko zaremwe. Murakoze cyane, turabizirikana. Reka ntangirire gato Uvira, niyo twari dutuye. Twaje yego, twahunze tuvuye Uvira. Ndibuka turi mu banyuma bavuye Uvira, kubera ko impamvu twavuyeyo banyuma. Ndibuka n'ubundi bwa mbere twigeze guhunga, ariko biba ngombwa ko abantu basubirayo. Ico gihe bwa mbere twe ntago twahunze, twagumye Uvira. Ubwa kabiri dutekereza yuko niko biza kumera, hanyuma tuba banyuma. Twabaye groupe kabisa ya nyuma yavuye hariya Uvira. Kubera ko twari banyuma,
violence yari imaze kuzamuka, abantu noneho bari kwicwa ku mugaragaro. Tugeze i Murongwe baraduhagarika, twahagaritswe na mayimayi cyangwa se abo bita abazalendu. Baraduhagarika, nari kumwe na murumuna wanjye, hari undi mubyeyi uri inyuma yanje, twese baraduhagarika, baratubwira ngo mukuye hapa mwe bote, mukuye pamoja. Badushira hamwe, hanyuma baratusaka, batwara ibintu byose twari dufite byose. Hanyuma baratubwira ngo, umwe aravuga ngo tubauwe, undi aravuga ngo hapana tubace. Tugira amahirwe baratureka, ariko aho tukiraho i Murongwe twe byari byarangiye. Tugira amahirwe turakomeza, tugera mu Gatumba dusanga umupaka urafunguye, dukomeza n'abandi. Ababyeyi baje kudusanga inyuma, turabategereza, baduha amahema. Itariki rero ya 13 wari umunsi usanzwe nk'indi minsi. Ndibuka uwo munsi twari turangije gukina umupira nk'ibisanzwe, twegerane. Hanyuma ku mugoroba turitahira, tuba turushe, twakinya umupira, reka tuje kuruhuka, burije. Ndibuka hari mu ijoro butarira cyane, ndavuga ngo reka nje kuri toilette, kubera ko toilette zacu zari kure y'amahema. Ubundi twagiraga ibice bibiri by'amahema. Uruhande rwo hepfo habaga amahema y'Abanyamurenge, hirya habaga amahema y'Abarundi, ariko bari bavanze n'Abakongomani. Njya kuri toilette, hirya ya toilette hari ishyamba, mpabona abantu, abasirikare benshi bambaye civil. Ntekereza yuko ari Barundi baducungaga, akenshi babaga biyambariye uko bashaka, benshi bakambara n'igisirikare. Ngira ngo nibo, ariko mbitegereje mbona ntibasanzwe, mbona ntago tubazi bano bantu, nibo basanzwe baducungana. Sinabyitaho, subira kwiryamira. Urabona twari twiriwe dukina, twarushe, turaryama. Ndagerageza nihute. Iryo joro ubundi ihema ryacu ryari ihema wenda nk'irya gatatu uvuye ku muhanda, kubera ko twari ku muhanda kabisa, twari ku muhanda, amahema yacu yari ku muhanda. Ababyeyi baryamaga muri saro, akantu bacaga ihema hagati bakita muri saro. Ubundi amahema nta miryango yagiraga, bafaga kwegeka amashitingi. Tumaze kuryama, ababyeyi bajyaga gutarama, papa we yajyaga gutarama kubera ko yari umucuranzi, ajya gutarama n'abandi hariya hanze. N'ubundi twarabyumvaga kubera ko twarindani bari gutarama, bari kuririmba. Turiryamira, ninjye waryamaga hatangira kubera ko nari mukuru. Undi murumuna wanjye wa gatatu yaryamaga hagati, unkurikira akaryama nko ku gikuta, nabyita, ariko ryari ihema. Hanyuma ntangira kumva amasasu mu matwi yanjye, ngewe yari nka chaos, nkumva ibintu biri gusakuriza kure. Hanyuma sa n'ubyuka kugira ngo numve ibyo bintu biri gusakuza, sanga na amasasu menshi, ariko twari tumaze kubimenyera. Ari Burundi kera muri izo nce zo mu Gatumba, Abarundi bakundaga kwiba n'inka, ugasanga abajura baje kwiba inka bakarasana, kweri mukabyumva ko bari kurasana. Ni nako nanjye nabitekereje, ndiryamira. Maze kuryama numva n'amabombe, numva noneho bitangiye kuba hafi. Ndavuga ibi ni ibiki? Nico gihe nabyutse nsanga muri umunange wo hagati niwe babanje kurasa, bamuraciye mu mutwe.
hanyuma bamaze kumurasa mu mutwe ndebye hakurya nsanga wa undi murumuna wanjye wa kabiri yagiye, ntawe uhari, yabyutse ariruka nta muntu yabwiye. Ngerageza gukurura wa wundi nsanga ahantu twari twaryamye hose ari amaraso. Ndasohoka ngiye kureba muri icyo cyumba, ariko nkiraho numva papa yari yirutse aragaruka, yibuka ko iyo yagiye yasize abana. Yari yagiye no ku bitaro, ageze basanga nta mwana we n'umwe uriyo. Aragaruka, yageze ku muryango niyo bamurasiye, apfuye gukandagira ku muryango bahita bamurasa. Numva asa n'umuntu uri gusamba, mama yari akiraho ari kuganira nawe amusaba imbabazi. Numvaga nkaho bari gusabana imbabazi. Hanyuma nsohotse sanga yarangije, mama nawe ari kurira ari gusohoka. Agisohoka babatera grenade, yari ahetse umwana ibagwamo hagati, umwana umutwe usa n'uturitse, bagwa aho ngaho. Ndiruka njya muri ndi hema rikurikiraho, ngezeyo sanga abantu bashize. Ndatinze nagumya umwanya muto kugira ngo ndebe uko abandi bica abantu. Nabonye aho ababyeyi batwikwa, nabonye aho abantu batemwa, abantu barishwe urupfu rw'agashinyaguro. Bavugaga indimi zose, Ikirundi, Ikinyarwanda, Igiswahili. Baririmbaga, bari bafite ingoma, bari kuririmba, baririmbaga indirimbo z'Imana. Hanyuma ndavuga ngo maze kubona byinshi, reka ngende nanjye niruke. Nibwo nirutse, nagira ngo ni mu bantu birutse bavuye aho ngaho banyuma. Basa n'abambonye, banyiruka inyuma bari kundasa. Mana yanje ngwa mu cyobo, bagira ngo napfuye muri icyo cyobo. Muna baragiye, ngarutse n'icyobo twakundaga kumenaho amazi n'imyanda. Hari umwijima. Ndahaguruka sa n'uwiruka, nari nambaye agapira k'umweru, ndakibuka kari ibintu by'umutuku bishashagirana. Barongera barambona banyiruka inyuma. Nico gihe nageze hakurya nsanga abarundi n'abandi bari barokotse, ariko bamwe barashwe. Hanyuma tugenda aho abandi bari hariya kwa muganga. Nsoza, turasaba ubutabera. Tumaze imyaka myinshi tuvuga ijambo ubutabera. N'ababikoze barahari, bahora bumva ubuhamya bwacu. Turasaba kugira ngo turenganurwe, tuhabwe ubutabera. Abantu bacu bishwe urupfu rw'agashinyaguro, atari mu Gatumba honyine, n'ahandi n'ubu baracyarimo kwicwa amanywa n'ijoro. Nta kindi dusaba ubutabera. Abantu bacu bishwe mu Gatumba ni hafi 166. Hari na bamwe baburiwe irengero kugeza uyu munsi. Nabuze papa wanjye, mama wanjye, n'abarumuna banjye babiri. Iwacu twari 4, dusigara turi 2. Reka nongere mbashimire ko mwaje kwifatikanya natwe. Shimire naba bacitse ku icumu. Ndashambwire abatwishe ko tukiriho, twabaye abagabo, dufite abana. Ntago batumazeho, turakomeye. Ntago duteze kwihorera, ariko dushaka ubutabera. Murakoze.